Aha, ubu uje uturuka mu Ruhango. Ruhango. Ushaka gutabaza. Tabaza rwose. Ugucumbikiye se we ninde? Uncumbikiye yitwa amazina yera, izina rye rimwe ni Damascene, yitwa Damascene. Hanyuma gucumbikiye n'uwo mwana wawe, none uje muri Minisiteri y'Ubutegetsi bw'Igihugu. Kugira ngo singikomeze singira aho yicaye, yemwe nubwo bambonera n'icumbi nyine ngo nkazihirika, ariko none icyahungeye hanze kuko narirutse, naragenze ntibashije. Tukimara guhunguka, uwo mubyeyi yitabye Imana aho arangirije. Ubwo noneho nakomeje gucumbika, ubu sinabara amacumbi nabayemo. Ayo. Ntabwo nayabara ngo nashoboye. Reka da, kuva icyo gihe mbega hari nabashije n'ishagaciro ninjiriza nkahiga nkagira, urumva. I Bugande wavuyeyo ryari? Uwo munsi niwo nakubwiye, niwo munsi wanjye mama Kagame yitabye Imana. Nagiye ku muhanda aho narindi, izo modoka nizo zanjyanye. Ibaze nuko ntagira icyo ndyamira. Ayo. Amatoro babuze aho bayishyira, yaheze iyo. Noneho genda muri minisiteri nk'uko ubimbwiye, mfashe nimero z'umukobwa we, ndaza kukubaza. Yego. Yego.